atubwire ubuzima buhagaze gute muri iyi minsi muri Rayon Sports. Navuga ko ubuzima ari bwiza buhagaze urebye nk'ubwo abandi nta kinyuranyo kubera ko akenshi muri ibi bihe dusa nk'aho dusangiye amakuru dusangiye ibyo tubamo nk'uko wari ubivuze rero ntabwo Rayon Sports cyo kimwe n'izindi kipe z'umupira w'amaguru zirakomererwa kuba zatangira imyitozo cyangwa ngo zigire indi mikino zirimo turi mu buzima busanzwe nk'ubwo abandi banyarwanda ikindi ni uko turi kugerageza kubaka kugira ngo ibibazo tumazemo iminsi bibe byakemuka birimo yaba gushaka amikoro ariko by'umwihariko no gushyira hamwe rero mvuga no kuvuga abariyo tugahuza tukafatanyiriza hamwe kugira ngo dufashe ekipe yacu ya Rayon Sports kugira ngo isohoke no mu bibazo by'amikoro bimwe rero muri ibyo bibazo navuga ko byakemutse harimo yaba iby'imishahara ndetse yaba no kuba komisiyo ya rekrutema mu ikipe ya Rayon Sports yatangiye akazi kayo ko kuganiriza abakinnyi batandukanye bakina hano imbere mu Rwanda ndetse yewe n'ababa bakina hanze y'igihugu tubona twazifashisha muri sezo itaha ibyo rero babirimo tukaba dutegereje ku itariki y'igura n'igurishwa mu Rwanda igera itariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu kugira ngo dutangire rekrutema ku buryo buri ofisiyeri. Ku kibazo cya Rutanga na Kimenyi n'abandi bagiye batarasoza amasezerano ikibazo giteye gute mwiteguye kubarega muri Ferwafa kugeza uyu munsi twebwe hari abakinnyi barangije amasezerano turi mu biganiro nabo ko bashobora kuguma muri Rayon Sports hakaba n'abadufitiye amasezerano Kimenyi na Rutanga rero koko nk'uko byagiye byumvikana hirya no hino bivuga ko ngo baba barasinyiye amakipe yandi ariko navuga ko twebwe tubafata nk'abakinnyi bacu kubera ko badufitiye amasezerano ikindi ni uko yaba Kimenyi yaba na Rutanga ntabwo bigeze baganiriza ekipe mbere y'uko bashaka kuyivamo ndetse yewe n'ayo makipe ntabwo yigeze atwegera izo mpamvu rero tuzishingiraho tuvuga ko twebwe ibyo tutabizi tubibona kuriya abakinnyi ari abacu ndetse n'uzabashaka n'uwaba bifuza nk'uko mubizi Rayon Sports itajya izirika abakinnyi yazatugana yazagana ekipe ubuyobozi bwa ekipe bakaganira hanyuma abakinnyi bakagenda mu buryo navuga busobanutse kandi bukurikije amategeko ushobora kumbwira uti impamvu ni iyihe rero impamvu ni uko badufitiye amasezerano yacu ikindi cya kabiri ni uko itariki yo kugura no kugurisha mu Rwanda ntabwo irafungura icya gatatu ni natwe tugomba gutanga rilizi leta kugira ngo abo bakinnyi babe babona amalisansi bagiye mu yandi makipe bivuze ko rero tubafiteho ijambo ari n'abakinnyi bacu ibyo ari byo byose ikipe yabashaka yabanza kuza kuvugisha Rayon Sports ni nayo nama ubuyobozi bugira ayo makipe ndetse n'abo bakinnyi ku kibazo cy'ibihano cy'urubanza rwa Minaerte ukireklama kugeza ubu ngubu ko ibyo yatsindiye mu rubanza rwa Ferwafa urwanyu nawe mutarayamuha n'ikindi cyaje gikurikirana umutoza muherutse kwirukana Martinez avuga ko FIFA yategetse Rayon Sports kumwishyura $800,000 by'amadolari byaba byifashe gute murakoze reka mpere kuri icyo cya nyuma Martinez koko yabaye umutoza wacu ndetse twari dufitanye kontari isobanutse ku buryo amaze kwirukanwa koko twaricaye dukora de konti tureba ibyo tumurimo ibyo adusaba ndetse nawe ibyo yifuza ibyo bintu ibyo rero byaje gutuma twebwe nka Rayon Sports tumwishyura ibyo twamugombaga yaba umushahara w'ukwezi kumwe we ndetse n'andi mafaranga nka prime n'ibindi twarabimwishyuye ni nabyo FIFA isaba Rayon Sports igihari ni uko hashobora kuba harabayeho akantu ka miscommunication ni ukuvuga umutoza Martinez agihagarikwa ashobora kuba yaratanze ikirego hanyuma ariko twamara kumwishyura wenda ntiyibuke kujya kuba yakiretira ngo akikuremo ariko ibyo twarabikoze tugaragaza inyandiko n'ibindi byose ku buryo twamaze kubyohereza muri
FIFA ku buryo twizeye ko ibyo byo bizakemuka ikibazo warumbanjije rero cya Minnaert koko urubanza rwe twaraburanye ndetse icyo yifuzaga navuga ko atari cyo cyabaye kuko yaje kuha kwemererwa urabyuka ko ubwa mbere Ferwafa yari yavuze ko tugomba kumwishyura $35,000 by'amadolari turajurira birangira bigeze kuri 14,000 koko rero ayo mafaranga tuyamurimo kuko ayemererwa n'amategeko nk'uko na federasiyo yaciye urwo rubanza nka komite rero ndetse n'ubuyobozi bwa Rayon Sports turi kuyashaka kugira ngo tumwishyure turabizi ko tuyamurimo tugomba no kuyamwishyura hari ibiganiro mwarimu yagirana nawe byibura byo kumwihanganisha ngo abe yihanganye bitazotuma wenda ibintu birushaho kwiyongera turavugana cyane aganira n'ubuyobozi kandi cya mbere ni uko buryo umwenda uwo wemera ahubwo ikiba gisigaye no kuwishyura turi kuyashaka ngo twishyure Rayon Sports yamaze igihe yacitsemo ibice mu bahoze bayobora n'ubuyobozi buriho nyuma y'iyo saga RGB zakwemeza ubuyobozi bwemewe n'amategeko muri Rayon Sports niki ubuyobozi buriho buri gukora kugira ngo hongere habeho ubwiyunge mu bariyo abo batumvikanaga bongere bumvikane urakoze ni nacyo nahereyeho ubu ngubu icyo abarere dushyize imbere na komite ni ubworoherane ni ubumwe bugomba kuturanga ni urukundo ntihazagire rwose utekereza ko hari uzatsikamirwa hari uzirukanwa ngo kubera yitwaye gutya oya ubu ngubu gahunda no gushyira hamwe ndetse tukareba ko twagarura imbaraga twataye hari imbaraga nyinshi twataye ndetse hari n'izindi mbaraga dusabwa gukoresha kugira ngo izo twataye zigaruke izo zigaruka rero ni izubaka Rayon Sports navuga ko icyo dushyize imbere ubu ngubu ari ugushaka uburyo Rayon Sports yiyubaka ikomera ndetse kandi ikubakwa n'abareyo abareyo rero ni twese yaba izo mpande wavugaga nibwira ko nta n'impande zirimo kuko twese turi abareyo ndetse yaba wabikoze mu buryo bupfutamye wenda kubera kudasobanukirwa n'amategeko cyangwa wabikoze mu bundi buryo navuga ko nta watsinze undi icyo twashakaga ni ukubaka Rayon Sports rero nicyo nakangurira abareyo ni ugushyira hamwe ndetse komite iri kugerageza kubikora ndetse navuga ko bigeze ku kigero gishimishije ku buryo uyu munsi abareyo turi hamwe ndetse twatangiye no kwikemurira ibibazo byari bimaze iminsi dufite ku kibazo cy'umutoza Kasa amasezerano yararangiye se ari uburyo bwo y'abakasa y'abakirasa ari uburyo bwo kuwongera cyangwa muri gahunda yo guhindura staff technique ibyo ngibyo bimenywa burya na komisiyo ya recrutement aba niyo ibireba ibiri imbere muri ekipe gusa kugeza uyu munsi tuzi ko ari abatoza bacu turacyafitanye amasezerano ahubwo icyo tureba ngo ni icyo komisiyo technique ndetse na recrutement bazadutegeka ariko nibwira ko ibyo byose bizamenyekana mu minsi iri imbere ariko kugeza uyu munsi yaba Kasambungo Andre ndetse na Kirasane n'abatoza ba Rayon Sports muri squad mufite uretse abamaze kugenda abandi bose mubona muzabagumana ko mufite umubare w'abanyamahanga benshi bose muzabagumana cyangwa arabo muzasezera mu banyamahanga mufite ibyo byose bya screening n'ibindi biri gukorwa n'abashinzwe technique mu ikipe navuga ko rero nibyo koko hari abashobora kugenda hari n'abashobora kuhaguma hari n'abashobora kwiyongeramo ibyo byose muzabona amakuru yabyo mu minsi iri imbere ariko navuga ko biri muri komisiyo technique ya ekipe iri kubikurikirana murakoze asante